Guys, nizere rero ko mumeze neza. Hano ndi ni Iremera ku Gisimenti. Ubu naje muri gahunda hari business nshyashya irimo gutangira. Ngira ngo rero mbagezeho amakuru kugira ngo mu joininge mu bantu ba mbere. Ukuru rero ibintu bimeze ku joininga iyi business na kundi uretse kuguha nimero zanjye ukampamagara kugira ngo mugezeho amakuru y'uburyo wa joininga iyi business. Abantu twakoranye muri sheri tuzi ko ari business yizewe, nyuma ikaza kudutenguha ndagira ngo mubwire ko nakuboneye iyindi business irenze sheri. Niba uri umushomeri ukaba uri muri Kigali nta kazi ufite, niyo waba uri mu ntara, iyi business ifite amashami atandukanye mu ntara no mu turere hafi ya twose tw'igihugu. Ariko mbere na mbere abantu bari mu mujyi wa Kigali nibo tugiye gutangira gukorana. Ni ukuvuga ngo gahunda nta yindi ni ugufata namba zanjye ukamamagara kugira ngo muhe adresse y'uburyo wazabasha kugera hano ku cyicaro cy'iyi kampani. Ndaza no gukora video ku buryo burambuye kugira ngo tubashe kuba twakorana neza. Murakoze.